tugiye kwigira hamwe icyigisho kivuga ngo kuba mu gakiza cyangwa se kwezwa n'imitego iherekeza buri hame. Hari ijambo ryitwa umurokore tumenyereye kumva. Ubu basigaye bita abantu amazina cyangwa se abantu bakayiyita umurokore w'umudivantisti, umurokore w'umugatolika, umurokore w'umupantekote. None umuntu bamwita umurokore bitewe n'iki? Iyo umuntu yaretse inzoga, itabi, ntarwane, ntasambane, akubaha ababyeyi, akabana n'abantu bo mu rugo rwe neza, agafasha abakene, agasura abarwayi, agasura imfungwa, agatabara ahantu hose habonetse ibyago, akarera imfubyi, agahora mu rusengero, akavugana n'abantu neza no kubasekera, akamenya gusaba imbabazi no gushima, agatanga icyacumi n'amaturo, agatanga ubuhamya, agakora n'indi mirimo myinshi myiza. Uwo muntu bahita bamwita umurokore. Idini yaba arimo iyo ari yo yose. Bibiliya itubwira iki? Abefeso igice cya kabiri umurongo wa 8-9 haravuga hati mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Iri somo dukwiriye kuryumva neza. Imirimo myiza ihuriye he n'agakiza n'ibidakiza? Gukoresha impano zacu ntibiduha ijuru, ahubwo biduhindura ab'ijuru. Bishatse kuvuga ko gukoresha impano cyangwa se gukora imirimo myiza bidufasha mu rugendo tugakura mu by'umwuka. Abefeso 4 umurongo wa 13 kugeza 15. Satani yereka umuntu imirimo ye myiza ndetse akamwemeza ko udukosa duto Imana itatwitaho. Amwereka ko atunganye akumva nta gisigaye, nibwo umuntu avuga ati ndi umurokore, narakijijwe, nakiriye agakiza, nta kibi nkora, ntegereje ijuru. Hari n'abandika ibyapa ku mazu yabo y'ubucuruzi bati aha ni kwa murokore. Aha. Reka twigire isomo rivuga ku gakiza cyangwa ku bugingo buhoraho. Abaheburayo 12 umurongo wa 14 haravuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Kwezwa ni iki? Umuntu wagenye igihe cya buri munsi cyo kwiga Bibiliya no gusenga akagerekaho kumvira ibyo asoma, iyi mibereho niyo yitwa kwezwa. Uyu muntu yitwa umukiranutsi cyangwa umutagatifu. Iyo abikomeje akura mu by'umwuka. Urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya 3 umurongo wa 18. Uyu muntu wakuze yitwa intungane. Umuntu w'intungane mwuka wera amumurikira kurusha abandi. Uyu muntu amenya gutandukanya ijwi ry'Imana n'ijwi ry'umushukanyi. Umukiranutsi kimwe n'intungane bashobora gucumura nk'uko abantu b'Imana bose bagize intege nke. Iyo bakoze ikosa bahita bihana cyangwa se bahora bihana, muri ubwo buryo babarwa nk'abadakora ibyaha. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 9. Ellen White asobanura ubugingo buhoraho icyari cyo. Tumwumve. Mu bwami bw'Imana umwanya ntuboneka binyuze mu gutonesha. Ntukorerwa cyangwa ngo umuntu apfe kuwuhabwa. Ni ingaruka y'imico y'umuntu. Guhabwa ikamba n'ubwami bw'Imana ni ingororano z'urugero umuntu yagezeho, ni ingororano zo kuba yaratsinze kamere abiheshejwe n'ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo. Mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Amadini hafi yose yibanda ku jambo ribanza nk'inzira y'agakiza, kubana n'abantu bose amahoro.
bisobanuye ngo urukundo. Muri make bigisha urukundo kandi mpe benshi bararugaragaza. Ariko ijambo kwezwa ubusobanuro bwarabihishe. Rero ubwo ni ubucakura bwa Satani kugira ngo abantu bagire imirimo myiza, ariko ijambo rikurikiyeho ribihishe. Mu rundi ruhande rero, abafite ubusobanuro Satani nabo abatega umutego cyangwa se imitego ikomeye. Mu gitabo cy'ibihamya by'itorero, mu gitabo cy'ibihamya by'itorero cya Ellen White, umuzingo wa mbere, page 378, hari amagambo avuga ngo kwizera n'urukundo ni ubutunzi bubuze mu itorero ry'Imana. Iryo toro ikwizera n'urukundo bariye bafite buriya busobanuro nyabwo, nabo umwanzi abateza imitego. Matayo 22 umurongo wa 14, Yesu yungamo ati, erega hahamagarwa benshi hagatoranywa bake. Abakristo madini yose ni bake bazajya mu ijuru, kuko kwezwa byabananiye. Umuntu abasha kwezwa kuko aba yabigize mu ruhare. None kwezwa niki? Itorero ry'Abadivantisti rifite ubutunzi bukomeye binyuze kuri Ellen White, ryahishuriwe uburiganya bwa Satani bwose n'akantu kose gafitanye isano n'agakiza. Rero ngiye kubasobanurira ijambo kwezwa mu buryo burambuye, ndifashisha umwuka w'ubuhanuzi aribyo bitabo bya Ellen White. Ibintu bitanu bigira uruhare mu kwezwa kwacu. Icya mbere, kwezwa bijyana no gukorana na Mwuka Wera. Yohana 16:13, uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga kubwe. Twumva icyo Ellen White avuga mu gitabo Uwifuzwa Ibihe Byose, page 456. Yesu yarababwiye ati, uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose. Umufasha hano yiswe umwuka w'ukuri. Umurimo we ni ukugaragaza no gukomeza ukuri. Ubwa mbere aba mu mutima nka mwuka w'ukuri, maze akaba umujyanama. Ariko binyuze mu ijambo ry'Imana, Mwuka Wera avugana n'imitima yacu maze akatwemeza ukuri, kandi agaragaza ibinyoma maze akabyigiza kure y'intekerezo zacu. Binyuze muri mwuka w'ukuri ukorera mu ijambo ry'Imana, Kristo yiyegereza abo yatoranyije. Kwitarura icyaha no kugitsinda byari gushoboka gusa binyuze mu mbaraga z'uwa gatatu mu butatu buziranenge, ari nawe wagombaga kuza mu mbaraga ze zuzuye z'ubumana. Mwuka Wera ni we utuma ibyakozwe n'umucunguzi w'isi bigira ireme. Mwuka Wera ni we utuma umutima ushobora kwezwa. Binyuze muri Mwuka Wera, uwizera ashobora guhinduka umuragwa wa kamere y'Imana. Kristo yatanze mwuka we nk'imbaraga y'ijuru ituma dushobora gutsinda irari rya kamere ndetse n'ingeso twatoye zituganisha ku kibi, kandi Kristo akoresha mwuka we kugira ngo ahitorere imico ye. Satani yashatse ikiganano cya Mwuka Wera nk'ibitangaza, guhanura, gukiza indwara, kuko atera ibibazo akanabikemura binyuze mu bakozi be bakorera mu madini. Ellen White arasobanura mu gitabo cye Abahanuzi n'Abami, page 199. Muri iki gihe amayobera yo gusenga kwa gipagani yasimbuwe n'imiryango ikora mu ibanga n'uburyo bwo kuvugana n'abapfuye ndetse no gukora ibitangaza binyuze mu nzira zo gukorana n'imyuka y'abadayimoni. Abizera ibyo gukorana n'imyuka bashobora gukwena abapfu n'abakonikoni bo mu gihe cya kera. Nyamara igihe bayoboka ubucakura bwa Satani bitwikiriye indi sura, umushukanyi ukomeye asekana intsinzi. Abandi bayobywa n'inyigisho z'ubuhanga bwa siyansi ya Gikristo, kandi bakayobywa n'inyigisho zo gutwarwa no kwerekwa byo mu myizerere yemera Imana yubakiye ku bwenge ndetse n'andi madini yo mu burasirazuba bw'isi.
Intumwa zo mu myizerere hafi ya yose ishingiye ku gukorana n'imyuka y'abadayimoni zivuga ko zifite ububasha bwo gukiza indwara. Kandi no muri iki gihe cya Gikristo hariho abantu batari bake bajya kuri abo bapfumu aho kwiringira ububasha bw'Imana nzima n'ubuhanga bw'abaganga babyigiye. Umubyeyi umwe uri iruhande rw'uburiri bw'umwana we urwaye aravuga ati: "Nta kindi nakora, mbese nta muganga uhari wakiza umwana wanjye." Uwo mubyeyi niko kubwirwa ibyo gukiza gutangaje kwakozwe n'umwe muri babavuzi berekwa cyangwa bakoresha imbaraga rukuruzi, maze uwo mubyeyi agashyira rwose uwo mwana mu biganza bya Satani nk'aho ahagaze iruhande rwe. Akenshi imibereho y'ahazaza y'uwo mwana itegekwa n'imbaraga ya Satani, kandi biba bisa n'aho bidashoboka ko iyo mbaraga yasenywa. Ingingo ya kabiri: kwezwa bijyana no kwiga ijambo ry'Imana. Bibiliya yose itwereka Yesu nk'umuremyi n'umucunguzi, itwereka imico ye, amasezerano ye, imirimo yakoze. Iyo wiga Bibiliya utuje ukaba warayigeneye igihe, Mwuka Muziranenge akwereka imico yawe, watekereza ukabona imico ya Yesu ni yawe bihabanye, nibwo ukenera guhinduka. Satani atega umutego wo gutera abantu ubunebwe bwo gusoma. Itegeko ku Mukristo wese, Yohana igice cya gatandatu umurongo wa 53, Yesu ati: "Nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu ntimunywe n'amaraso ye, nta bugingo muba mufite muri mwe." Buri munsi dukenera kurya no kunywa kugira ngo tubeho. No mu by'umwuka niko bimeze. Tugomba kugaburira intekerezo zacu amagambo y'ubugingo. Buri munsi tugasenga no gukora. Ellen White asobanura isomo rya Yesu Mwifuzwa ibihe byose, page 262 kugeza 264. Twumve icyo avuga. Nukuri nukuri ndababwira yuko nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu ntimunywe n'amaraso ye, nta bugingo muba mufite murimo. Urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye aba afite ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka. Mwuka ni utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Ubugingo bwa Kristo aho abatuye isi buboneka mu ijambo rye. Yesu yakijije abarwayi kandi yirukana abadayimoni akoresheje ijambo rye. Yaturishije inyanja kandi azura abapfuye akoresheje ijambo rye. Kandi abantu biboneye ijambo rye rifite imbaraga. Nk'uko ubugingo bwacu mu by'umubiri bugizwe n'ibyo turya, niko n'ubugingo bwacu mu by'umwuka bubeshwaho n'ijambo ry'Imana. Nk'uko dushaka ibyo kurya kugira ngo tubeho, niko dukwiriye no gushaka ijambo ry'Imana. Ntabwo dukwiriye kurihabwa gusa riturutse mu ntekerezo zundi, ahubwo dukwiriye kwiga Bibiliya twitonze, dusaba Imana ngo iduhe mwuka wera dufashe kugira ngo dusobanukirwe n'ijambo ryayo. Dukwiriye kwibanda kuri ayo magambo kugeza tuyagiza yacu, kandi tukamenya icyo Imana itubwira. Ijambo ry'Imana iyo ryakiriwe mu mutima ritunganya intekerezo kandi rikinjira mu mikurire y'imico myiza. Binyuze mu mbaraga ihindura y'ubuntu bwe, ishusho y'Imana yigaragaza mu bayoboke bayo, maze bagahinduka ibyaremwe bishya. Ahari urwango hagira urukundo, maze umutima ukakira ubwiza bw'ijuru. Ubu ni bwo busobanuro bwo kubeshwaho n'ijambo ryose rituruka mu kanwa k'Imana. Bisobanura kurya umutsima uturutse mu ijuru. None se bizagenda bite? Niba umuntu aza mu isabato agasomerwa ijambo ry'Imana akanya gato, cyangwa se akajya mu misa ku cyumweru akazongera kumva ijambo ry'Imana ku yindi sabato cyangwa ku kindi cyumweru, bivuze ngo ni ugupfa umuntu ahagaze akarangwa n'umutima wa kamere. Benshi roho zabo baziragiza abapastoro babo, babishope, abepiskopi n'abandi. Iyo Satani amaze kwigarurira abo bayobozi, abasigaye abakoresha icyo ashaka. Ellen White abivuga mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, page 417 kugeza 419. Abantu b'Imana bayoborwa n'ijambo ryayo rikabarinda bigisha b'ibinyoma n'imyuka iyobya. Satani akoresha ubucakura bwose kugira ngo ajijishe abantu be gusobanukirwa na Bibiliya kuko ihishura ubuhendanyi bwe.
Satani ashishikariye cyane kwerekeza ibitekerezo byacu ku bantu aho guhanga amaso ku Mana. Yerekeza amaso y'abantu kuri ba bishop, ku ba pastoro, ku bigisha b'ibyiyobokamana nk'abayobozi babo, mu cyimbo cyo gushakashaka mu byanditswe byera ngo bimenyere ubwabo cy'Imana bashakaho. Nubwo kenshi byanditswe byera biburira abantu kwirinda bigisha b'ibinyoma, ariko na nubu abantu benshi bemera kurindisha abakuru ba kiriziya ubugingo bwabo. Muri iyi minsi abizera ibihumbi byinshi ntibashobora kugira ikindi bizera kinyuranye n'ibyo bigishijwe n'abayobozi b'idini yabo. Birengagiza inyigisho z'umukiza, ibyiringiro byabo bakabyubaka ku magambo babwiwe n'abapastoro babo. Ariko sabo bapastoro babo baba ari abaziranenge. Ingingo ya gatatu. Kwezwa bijyana no kumvira amategeko y'Imana yose. Yesu niwe wavuze ati muri Matayo 19 umurongo wa 17, ariko nushaka kugera ku bugingo witondera amategeko. Imana yatanze amategeko kugira ngo umuntu abeho neza, abashe gutandukanya icyiza n'ikibi. Ellen White mu gitabo Ibyakozwe n'intumwa page 348 arasobanura. Ikimana bashakaho ni iki? Ni ukwezwa kwanyu. Urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 4 umurongo wa 3. Mbese nawe urabishaka? Ibyaha byawe bishobora kuba nk'imisozi imbere yawe, ariko iyo ucishije bugufi umutima wawe kandi ugasaba imbabazi z'ibyaha byawe wiringiye iby'umukiza w'abambwe kandi akazuka yakoze, azakubabarira kandi akwezeho gukiranirwa kose. Imana igusaba kumvira amategeko yayo gushyitse. Aya mategeko ni ijwi ryo kurangurura kwayo rikubwira riti: murusheho kuba bera kandi muhore mwera. Mwifuze kuzura k'ubuntu bwa Kristo. Reka umutima wawe wuzuremo kwifuza kugira gukiranuka kwe. Ijambo ry'Imana rivuga ko umurimo w'uko gukiranuka ari amahoro, kandi ingaruka yako ikaba gutuza n'ibyiringiro by'iteka. Uko umutima wawe urushaho kwifuza Imana, niko uzakomeza guhabwa ubutunzi butarondoreka bw'ubuntu bwayo. Hariho abakristo benshi bavuga ko bakijijwe kandi ko bafite mwuka wera, nyamara barwanya amategeko. Ellen White hari icyo avuga nanone. Intambara ikomeye, page 338. Tumwumve. Muri iki gihe kwezwa kwamamaye mu isi ya gikristo kwihekeje ibintu bibiri: umwuka wo kwishyira hejuru no gufobya amategeko y'Imana. Bigisha ko kwezwa ari umurimo ukorwa rimwe gusa bikaba birangiye, kandi ko kubwo kwizera konyine bamaze kugera ku butungane no kukwera nyakuri. Ubwo rero barigisha bati wizere gusa iyo migisha uzayihabwa. Ubwo kandi muri icyo gihe nibwo bahakana ububasha bw'amategeko y'Imana, bavuga ko babatuwe ku mategeko. Ariko se byashoboka kuba uwera ugendana n'ubushake n'imico by'Imana utumvira amabwiriza yayo? Amategeko asobanura kamere n'ubushake bw'Imana, bikanatwereka uko twakora ngo tunezeze Imana. Ntihakagira bibeshya ngo bafite kwizera kwabageza kukwera bica nkana rimwe mu mategeko y'Imana. Icyaha ni ukugomera amategeko. Ukora icyaha wese ntiyamubonye haba no kumumenya. Yohana mu nyandiko ze yakomeje kwibanda ku rukundo, nyamara ntiyanashidikanije kugaragaza imico y'ukuri kw'itsinda ry'abantu bivuga ko bakijijwe ariko bakaberaho kugomera amategeko y'Imana. Uvuga ko amuzi kandi ntiyitondera amategeko ye ni umubeshyi. Ni umubeshyi, ukuri ntikuri muri we. Niba abantu badakomeza amategeko y'iby'umwuka bagakerensa amategeko y'Imana, bakica itegeko ritoya hanyuma y'ayandi, bakigisha abandi kugenza nkabo, nta mwanya bazagira mu bwami bwo mu ijuru, kandi dukwiriye kumenya yuko ibyo bahamya bidafite ishingiro. Ingingo ya kane. Kwezwa bijyana no kurinda umubiri. Igikorwa cyose gica intege imbaraga z'umubiri n'izi ntekerezo gitera umuntu kuba adakwiriye gukorera Imana cyangwa se umuremyi we. Ellen White asobanura mu gitabo Intambara ikomeye, page 399 na 340. Abatuye mu isi muri iki gihe bamaze kwiroha mu binezeza imibiri yabo. Irari ry'umubiri, irari ry'amaso n'ubwibone bw'ubugingo nibyo bisigaye biyobora imbaga nyamwinshi y'abantu. Ariko abigishwa ba Kristo bo bahamagariwe kuba bera. Muve hagati ya ba bandi mwitandukanye. Ni ku Uwiteka ushobora byose avuga, kandi ntimugakore ku kintu cyose gihumanye. Kwezwa kuboneka mu byanditswe byera kwigaragaza mu mpagarike yose y'umuntu: umwuka, ubugingo n'umubiri.
Paulo yasabiye Abanyatesalonike ngo umwuka wabo n'ubugingo n'umubiri birindwe bitazabaho umugayo kugeza ku kuboneka k'umwami wacu Yesu Kristo. Yongera kwandikira bizera ati ndabinginga bene data kubw'ubuntu bw'Imana mutanga imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana cyane. Ikintu cyose gishobora kunaniza umubiri cyangwa imbaraga z'umwuka kibangamira umuntu ntashobore gukorera umuremyi we. Umuntu yakijije abantu muri genocide ariko noneho yateye umugore we sida. Bite ni imirimo myiza izi nizo nyigisho z'ubuyobozi ziboneka mu madini hafi yose, kwigisha ko kubona ijuru ari ukugira urukundo ari ibikorwa byiza. Reba umucuruzi w'inzoga wigwizaho umutungo w'umuvumo uvuye mu marira y'imiryango iri mu kaga gakomoka ku mugabo cyangwa umugore uhora yasinze, hanyuma agashukwa n'inyigisho imubwira ko ibikorwa by'urukundo bizamujyana mu ijuru. Abigisha ko umuntu azabona ijuru kubera umutima w'urukundo ntibashobora gusomera isomo riboneka mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 6:9 havuga ngo ntimwishuke abahehesi cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana cyangwa abajura cyangwa abifuza cyangwa abasinzi, bene abo ntibazaragwa ubwami bw'Imana. Ellen White arongera agasobanura mu ntambara ikomeye page 339 na 383. Tumwumve. Ni bangahe bateshwa agaciro n'ubusambo, ubusinzi n'ibinezeza by'iyi si bibuzanijwe? Yesu yakwinjira mu matorero yo muri iki gihe akabona ibitaramo by'ubucuruzi n'iby'iminsi mikuru bihakorerwa mu izina ry'itorero, ntiyakwirukana abo bakunzi b'iby'isi nk'uko kera yirukanye abacuruzi bakoreraga bene ubwo bucuruzi mu rusengero. Intumwa Yakobo avuga yuko ubwenge buva mu ijuru irya mbere buba buboneye. Iyo ntumwa y'Imana ibonye abantu bavugisha izina ry'icyubahiro rya Yesu iminwa yandujwe n'itabi, umwuka bahumeka n'impagarike yabo yose barahindanijwe n'umunuko, banduza ikirere cy'ijuru kandi bakoshya abaturanyi babo guhumeka bene uwo mwuka, iyo ntumwa imenya n'izindi ngeso zirwanya ukwera k'ubutumwa bwiza, ntiyajyaga kwerura ko ari bwo bwenge bw'isi bwa kimuntu n'ubwa Satani. Ababaswe n'ibiyobyabwenge bakavuga ko bahirwa kandi ari abera, bakarata ibyiringiro byabo by'ijuru. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ryeruye ko abanduye imitima batazaryinjiramo. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Imbaraga za zikesha Kristo wamucunguje amaraso y'agaciro gakomeye. Ibyo atunze n'iby'Uwiteka. Mbese yabura ate gufata neza ubwo butunzi yaragijwe n'Imana? Abiyita abakristu buri mwaka batagaguza umubare munini w'ibyo batunze ku bitagira agaciro kandi bihumanya, mu gihe abantu benshi barimbuka bazira kubura ijambo ritanga ubugingo. Bariba Imana icya cumi n'amaturo, ariko ku gicaniro cyo kurimbuka bagatanga byinshi birenze ibyo bafashisha abakene cyangwa ibyo batangira gushyigikira umurimo w'ubutumwa. Kandi Pawulo ahamya ko umunyabyaha aba yizigamiye umujinya uzaba ku munsi w'uburakari, ubwo amateka y'ukuri y'Imana azahishurwa, izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Mumenye ibi, umusambanyi wese n'ukora ibiteye isoni n'umunyamururumba, nicyo kimwe no gusenga ibigirwamana, abo bose nta munani bazagera mu bwami bwa Kristo n'Imana. Mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Inyuma y'uwo murwa hazasigara abiyandarika n'abarozi, abasambanyi n'abicanyi, abasenga ibigirwamana n'abakunda kubeshya bakanariganya. Ingingo ya 5. Kwezwa bijyana no gukora ku ihame ry'urukundo. Ellen White arasobanura mu gitabo ibyakozwe n'intumwa page 344 na page 345. Intumwa Paulo yaranditse ati icy'Imana ishaka ni iki? Ni ukwezwa kwanyu. Rwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 5:3.
Imana ishobora kubahishwa n'abavuga ko bayizera igihe gusa bagaragaza ishusho yayo kandi bakagengwa na mwuka wayo. Kwezwa nyakuri kuza binyuze mu gukora kw'ihame ry'urukundo. Imana ni urukundo kandi uguma mu rukundo aguma mu Mana, Imana ikaguma muri we. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 umurongo wa 16. Abashaka kubona umugisha wo kwezwa bagomba kubanza gusobanukirwa no kwitanga. Kristo aravuga ati, umuntu nashaka kunkurikira yiyange yikorera umusaraba we ankurikire. Matayo igice cya 16 umurongo wa 24. Impumuro y'urukundo dukunda abagenzi bacu ni igaragaza urukundo dukunda Imana. Kugubwa neza kwa Isiraheli guturuka mu gukorana kwiyoroshya, gushishikara n'ubunyangamugayo. Kwezwa ntabwo ari umurimo w'agahe gato, isaha cyangwa umunsi umwe, ahubwo ni uw'igihe cyose cy'ubuzima. Uyu munsi ntabwo tuzi uko urugamba ruzaba rudukomereye ejo. Igihe cyose Satani azaba akiriho, tuzaba dufite inarijye tugomba gutsinda n'ibyaha bitwibasira tugomba gutsinda. Kugeza ku iherezo ry'ubuzima ntihazigera habaho ahantu ho guhagarara, nta n'aho tuzashobora kugera ngo tuvuge tuti ngeze aho ngomba kugera. Kwezwa n'ingaruka yo kumvira mu buzima bwose. Isano hagati ya mwuka wera, ijambo ry'Imana, amategeko no kwezwa. Ibi bintu byose uko ari bitanu bihura bite mu gakiza. Mwuka wera n'ijambo ry'Imana nibyo biduhishurira ubushake bw'Imana bugaragarira mu mategeko yayo. Abayumvira bazababera. Ellen White arongera agasobanura mu ntambara ikomeye page 336. Tumwumve. Bibiliya isobanura neza kwezwa icyaricyo n'uburyo bwo kukugeraho. Umukiza yasabiye abigishwa bati, ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Kandi Pawulo yigishije ko abizera bakwiriye kwezwa n'umwuka wera. Ni murimo cy'ukorwa n'umwuka wera. Yesu yabwiye abigishwa bati, uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu by'ukuri byose. Umunyazaburi nawe yaravuze ati, amategeko yawe ni ukuri. Umwuka wera n'ijambo ry'Imana nibyo biduhishurira amabwiriza yo gukiranuka aboneka mu mategeko yayo, kuko amategeko y'Imana yera agakiranuka kandi akaba meza, akaba yarandikanywe ubuhanga bw'Imana abayumvira bazababera. Yesu yatubereye icyitegererezo cyiza cyo gukomeza amategeko. Yaravuze ati, nitondeye amategeko ya Data kuko mpora nkora ibyo Data ashima. Muri Yohani ibice 15 umurongo wa 10 na Yohani ibice 8 umurongo wa 29. Ibyanditswe byera byerekana ko umurimo wo kwezwa ari uw'igihe cyose. Iyo umunyabyaha yihannye agirana amahoro n'Imana binyuze mu maraso ya Kristo yeze ibyaha, maze imibereho ya Gikristo igatangira ubwo. Ubwo nibwo akomeza urugendo rwo kugera ku gutunganywa, agakomeza gukura kugeza ubwo azagera ku rugero rw'igihagararo cya Kristo. Intumwa Pawulo yaravuze ati, ariko kimwe cyo nibagirwa ibiri inyuma ngasingira ibiri imbere, ndaharanira kugera aho dutanguranwa ngo mpabwe ingororano zo guhamagara kw'Imana muri Kristo Yesu kwavuye mu ijuru. Petero atwereka intambwe umukristo agomba gutera ngo abone kugera ku kwezwa. Ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose. Kwizera mukongereho ingeso nziza, ingeso nziza muzongereho kumenya, kumenya mukongereho kwirinda, kwirinda mukongereho kwihangana, kwihangana mukongereho kubaha Imana, kubaha Imana mukongereho gukunda bene Data, gukunda bene Data mukongereho urukundo. Kuko nimukora ibyo ntabwo muzasitara na hato. Abagerwaho n'uwo murimo wo kwezwa gukurikije Bibiliya bagaragaza umutima wicisha bugufi. Kuvuga ko uri mu gakiza bisobanuye ko uri kwezwa. Niba udakora ibintu bitanu bikubiye hamwe ihame ryo kwezwa, uravuga ibyo utazi, uri impumyi. Uzirinde kwiyita umurokore. Niba warakijijwe, uzareke abantu babikuvugeho, ariko wowe ntukabyirate ngo uvuge uti, njye murabizi ko ndi umurokore, kuko ubugiye kwishyira mu kaga. Satani aboneraho kukwereka ko ntacyo ukeneye, ntubashe gukura mu by'umwuka. Ahubwo vuga uti, Yesu yarandokoye, ndi umukristo. Cyangwa vuga uti, njyewe narahindutse, sinkiri wa wundi wa kera. Ellen White mu gitabo cy'intambara ikomeye page 338. Tumwumve.
Ubwo Pawulo yari amaze kugera mu ijuru rya gatatu ari mu mwuka akabona ibintu bitangaza bitashobokera umwana w'umuntu kubirondora, yiyise ubw'uworoheje hanyuma y'abera bose. Mu gihe Yohana ukundwa wahoraga yiseguye mu gituza cya Yesu yitegerezaga icyubahiro cye, yaguye imbere ya marayika mera nk'upfuye. Abagendera munsi y'umusaraba w'i Karuvari ntibashobora na rimwe kwishyira hejuru cyangwa kwiratira abandi ko bamaze gutsinda icyaha. Bazi neza ko ibyaha byabo ari byo byabambishije umwana w'Imana ku musaraba bigashengura umutima we. Ibyo ni byo bibatera guhora bicisha bugufi. Abahora begeranye na Yesu bimenyaho ko ari abanyantege nke bafite kamere ihora ihengamiye ku cyaha. Ibyiringiro byabo ni muri Yesu wabambwe akazuka. Umuntu navuga ko adakora icyaha aba yerekanye ko akiri kure yo gukiranuka. Abiterwa n'uko ntacyo azi cy'ubutungane no kwera by'Imana, kandi akaba atanazi uko abashaka kwiyunga n'Imana bamera kugira ngo biyubakemo imico nk'iyayo, kuko batamenye ubutungane bw'Imana n'ubuntu bwa Yesu butangaje, kandi ntibanamenye ubuhendanyi bw'icyaha butera umuntu kwiyita intungane. Dushobora kwiringira ijuru iyo ubumwe tugirana na Kristo buhoraho. Duhamagarirwa gukurira mu mico ye, kwiga ijambo rye no gusenga buri munsi, dutekereza ku rukundo rwe, duteranira hamwe kumuramya, kandi tugira uruhare mu mirimo y'itorero. Imana ibigufashemo. Imana idufashe kugira ngo dusobanukirwe n'ubushake bwayo kandi tubugenderemo, tuzagere ubugingo buhoraho. Amina.